Machi mubonye mute basigiye. Ya murakoze urebye ni match nziza kuri twebwe ko urebye umukino hagati twakinye neza kandi Imana ndadufashe kuba dutsinze. Ani kiduye icyizere ko tugiye gutangira phase retour tumeze neza. Nyuma yo gusoza ku mukino mwatsinze muri tube ape tagitsi zabaye se kuko kugira ngo bakwa mu itara ya banke babashake. Ya urebye nyuma yo gutakaza iriya match baricaye dukora inama nk'abakinnyi dusasa inzobe tureba ibitagendaga neza niyo mpamvu rero twatangiye retour turi hejuru ko dushaka gukura amaramanota ko urabona dukuyemo deja abiri n'andi azagenda aza kureba match kuri match ya n'Imana izadufashamo utanga nka kapitene nakiriye mute sugira abakinnyi bavuye muri mukeba ampulisi no kuba atsinze kuri match ya mbere mwebwe nk'abakinnyi byakiriye mute byo mwari kuba ya twabyakiriye neza ko sugira ni umukinnyi mwiza cyane ndetse tukaba tunashimira APR ko yaraduhaye sugira yaje tumukeneye kabisa nago nabeshya kuko twa tumaze gutakaza umwataka nka Sarpongo kuba tubonye rero sugira wayibonye ni umukinnyi mwiza kandi turamenyeranye ya ndabona azadufasha muri no phase retour coach amatoza tukuri gasogi mwe mwabuze ku mukino ubanza wa championnat hahindutse iki hahindutse intensité muri jeu yacu kuko nibyo twitoje muri cyumweru cyose kugira ngo tugire pressing mu gihe tutakaza umupira no mu gihe dufite ballon twihutisha umupira kandi na gasogi turabizi ko bakora block iri median bari compact cyane hagati nari nasabye abakinnyi banjye kugira ngo tunyure ku mandi cyane mubonye ko twabonye amacross menshi icyo twari twabuze muri première partie yari kurangiza mu izamu gusa ni nayo mpamvu twazanye sugira muri deuxième partie kugira ngo adufashe muri iyo phase de jeu sugira abazaniye iki ni cyo nabazaniye n'ubwo ni cyo ngico yatuzaniye kuko ni umubiter agomba gutsinda ibitego kandi no muri jeu yacu navuze ko akenshi tugomba kuvaria style yacu mu mipira iri kuri mu mipira iri long aho ngaho niho ari budufashe cyane no kugumana umupira muri surface kocha kugirira icyizere Maxime ni umukinnyi tutarizaga tubona akoreshwa muri 11 babanzamo wowe umwifuza miki wabonye gufashije iki gukina iminota hafi 80 mfite avantage nuko twatangiye saison ndi kumwe nabo nubwo nari nyiri n'umutoza wungirije narebaga abakinnyi bose uko bakina n'umukinnyi ubura confiance gusa techniquement il est bon ashobora no kudefanda afite mobilité akina amaguru yombi ni ukuvuga ko afite palette iri large cyane kugira ngo ni chance gusa cyangwa se ni confiance kugira ngo yerekane ko ari umukinnyi mwiza kandi mwabibonye no munsi ko ari umukinnyi mwiza amakuru ya Gilbert wavunitse kuri match ya Karisimbi Gilbert nanone na Garakira na baranatangira n'imyitozo ku ruhande we yaracivuze Komodoro yaraje ku entraînement ya nyuma twayikoze kwa gatandatu yaraje ariko agomba kurebana n'ubuyobozi mbere yuko atangira entraînement yaraje ariko twamusubije hanze kugira ngo abanze arangize ibibazo bye n'ubuyobozi kugira ngo atangire entraînement. Urakoze.